Ngo wishingira uzaba se muri runo rugo? Wowe kucitse urwo rutwe, nta kintu uri kubivugaho. Byose se wowe nyirabayazana. Nta kibazo, ndaza kubitekerezaho. Okay. Mfataga nka mubyara wanjye kuko buri kimwe cyose twari tugihuje. Njyaga iwabo nkamusura, nawe akaza iwacu akansura. Mbese nyine wumva nyine byari ibintu byiza. Naramusohokanaga tukishima, nk'abantu nyine nawe nyine. Amaherezo. Mbese uwo musisita we nta kuntu wazamuvugisha, cyangwa nyine ukaba wamubaza impamvu icyo bakuzizaga nyine, aho baziranye nawe? Ikiganiro ntabwo ndabitekereza, ariko buriya nimara gukira. Numara gukira neza. Okay, ikibazo ibyo birahagije. Nimba nta yandi makuru ufite twaheraho ngo tube twabagira bagushakira ubutabera, nyine ni ukwihangana. Uri ahangaha? Nari niyicariye hano, mama. Wibereye aha? Naho undi se mute? Iriya gahunda siyo? Sha mama, nyine biragoye, ariko nyine nanjye ntabwo nakwishimira kubaho mbanye nabi na famiye yanjye nyine. Si nk'ibyo byose se waba ukoze akantu? Ntabwo nanjye ntabwo nakwanga rega. Ariko ubundi Ntabwo nakwishimira kubaho mbanye nabi na famiye yanjye, ahubwo hari igihe kizagera nyine tugaterana mwembi, nkabasaba imbabazi, wowe na papa na murumuna wanjye nyine. Ntureba se sha, na mbere hose ni uko wahoze. Yego. Ariko noneho nkubwire, sinzi byari byaraguhinduye. Urabizi neza turagukunda, ari njye na so turagukunda. Gusa nyine nanjye nta rwango rwari rurimo nyine, ni No. kwa kundi umuntu nyine aba yahindutse, ariko ndakeka bizagenda neza, nta kibazo. Ntabwo nakurenganya n'ubwana, erega ubwana buragoye. Uzi umuntu ubona avuye mu bwangavu? Noneho ikirori kirahiye. Yego. Uriya musore ni umunyamafaranga. Ese uracyankunda? Yego, ko nkubwire, nta kirya nta kiryama. N'ukuntu nagendaga mubwira nabi. Nkubwire, harashya. Okay. Sha mwana muti. Ubwo no kumubwira akazaza kudusura, noneho tukaganira, nta kibazo. Gahunda ni iyo. Gahunda ni iyo. Uri umwana mwiza sha, nawe nababaye. Nanjye namaze igihe mbitekerezaho, numva nyine kubana nabi na famiye ntabwo ari byiza kubera umuntu wo hanze. Uriya muntu naje gusanga nta kigenda. Se kuje kunda ahantu hari ahimura ishuri? Se chérie, nta nubwo wambwira neza ukimbona? Ariko noneho nubwo ndishire wawe, ntabwo nakwemera ko ujya mu makosa nyireba wakagombye yagiye ku ishuri. Hari igihe umutima wanga, hari igihe umutima wanga nkumva naza nkakureba. Nimugoroba sibwo twari kumwe? Ubu aka kanya urankumbuye koko? Twari turi kumwe, ariko numvaga ngukumbuye pe, cyane kandi. Se ubona ntagukunda, chérie? Urankunda ndabibona, ariko wakagombye kujya ku ishuri. Umva, nubwo nje kukureba, ariko mu mutima wanjye umaze iminsi utameze neza. Wabaye iki se? Hari ibimenyetso nyine mfite. Njya numva. Ngo biki? Ibimenyetso? Naho ubundi se naje gusanga uriya muntu nta kigenda. Mama, nta kibazo, ndakomeza mbitekerezeho neza kandi ndakeka bitazaba nabi mu minsi iri imbere. Ndeba sha. Ibimenyetso nyine. Ibimenyetso bigenda bite se di? Mu nda hakandya, nkumva nshaka kuruka, nta n'ibiryo nkibasha kurya. Byagenze bite? Ushatse kuvuga iki? Ntabwo mperuka kubona imihango, chéri. Imiki? Imihango. None se byagenze bite? Sibuka ko twabikoze. Rimwe ryonyine nabikoze? Ushatse kuvuga ko None se kugira ngo Kandi inda ijyemo bisaba inshuro zingahe? Ikindi, umenye neza yuko iwacu ntidutera inda. Mutera iki? Dore Kanani ni grand frère, byaranze, na Joseline byaranze. None se ntabwo twabikoze? None se ntabwo dutera inda? Umva rero nkubwire, Samantha, uramenye njye iwacu ntidutera inda, nabigusobanuriye kenshi. Erega kera niwe wanshinze. Kandi narakubwiye. Umbwira ngo Narakubwiye ngo ukoreshe agakingirizo, uranga. Ariko agakingirizo Ngo agakingirizo. Hoya, ngo ntabwo ngo narira bombo mu ishashi. Oya, ibyo wibimbwira. Reka nkubwire, yego koko twakoreye, Ntiwabyanze, ariko ubimenye ntiwabyanze, neza. chéri, Umva, ntubyemera. banza umenye neza yuko uri kumva njye ntatera inda, icyo cyiteho. Njye ntabwo ntera inda. Mbabarira, please. Ntabwo ntera Relax. inda. Chéri, tekereza neza. Oya. Ntabwo wibuka ko wanze Girayo, kugakoresha? girayo. Ntabwo twabikoze se? Jyewe nose kubikora no gutenda inshuro imwe yonyine twabikoze. Mutoni, enda hano ye. Muto, ndagiye, utunganye ibintu biri hariya byose, uhere kuri biriya byombo byagubye, ubu hariya hose ubicapurishe. Mute, umufashe mama, umufashe. Mubikore rwose. Njyewe ndagiye. Mutera insina. Noneho nimba wanze, nimba ubyanze, ejo nzazindukira iwawe, uzahansanga cyangwa mpuruze na polisi. Use papa namubwira ngo iki? Ariko ibyo umbwira ngo naguteye inda, ibyo ntabyo nzi. Iwacu ntidutera Inda yawe ndayifite. Ndetse izavuka upimishe DNA. Nushaka uzajya kubikoresha, ko jye simpare rwose, kuko iyo ntabwo ari iyanjye. Inda yawe. Icya mbere cyo nasanze utari n'isugi. Chéri, warangije kwitegura ngo tugende? Ndasa n'ubisoje, ndabona warangije. Ariko se noneho ese mwana, kari agakote kamaze kuba gato we, ni ukugerageza ukagura iyindi. Yewe yewe yewe, genda mama Mutesi, ndagabura tugende. Sinakwiye kwacu turatera inda. Ubwo uzi ibibazo nifitiye? Moto yanjye bayifashe, sindaverisa. Ahubwo icyiza mbona, icyiza nuko mbona nakwigendera, ahubwo gihe tukazabona undi munsi. Umukobwa mwiza nkanjye umurutishije moto? None se utekereza ko bigenda bite? Ubu urarebye ubona moto niyo nziza kundusha? Wemera ko amafaranga twaririye hariya na chambre twagiyemo ari amafaranga nakuye kuri moto? Ntabwo wareka moto ngo ubanze unyiteho, moto bikazaza nyuma? Oya mwana. Urabizi ko nibyo byose wabibura. Oya, icyo nakubwira cyo, Chéri. reka nigendere. Niyo- Ahubwo reka tuzahora ubutaha, tuzahora umbwira ibintu. Ngatumuka nanjye ndaguma iwawe, sindi buhave. Wowe uje hano ukomeye. Urumva Samantha se anagira urugo? Ariko uzi ko ugira isoni, ubu uragarutse, ubu uje imihanda yose, wumva uba uri seri. Ndagarutse, njya kureba umwana wanjye. Ubu umugabo wawe rwose, ubu se urumva umugabo wawe ntabwo ari ugufata ate da? Umwana wanjye ntabwo yarerwa na Samantha. mukase. Samantha ubu ntabwo akikwibuka rero. Ntabwo yarerwa na mukase, niwe nshaka. Nta mukasi uri hano, ariko Samantha ubu uje ni hano umwana uje wanjye, kumara. ntabwo ari uwawe, niwe nje kureba. Shaka. Nje kureba- Wayobye inzira, wayobye inzira. Ntabwo nayobye. Wapi? Nje kureba umwana wanjye kuko niwe nyine. Ntabwo winjira kabisa. Nje kureba. Kugira isoni nke. Ubu nyuma y'ibyo wadukoreye byose ukagenda, urumva ubu koko? Nyine ndamushaka nyine yamurebe. Nje kumusura. Iyo umuhamagara telefone cyangwa ukaduhamagara ukamuvugisha. Navuganye n'umwana wanjye kuko sinakuvugana nawe. Ntabwo winjira rero, ntabwo winjira. Kuvugana. Ahubwo nshaka kwisubira hakiri kare, wowe kwangiza igihe cyawe. Banakeneye kuvugana nawe. Ubu wabajije ushyiramo itabi, wanyweye inzoga zingana ito kugira ngo wongere wibuke ko ugomba kugaruka hano. Byari ngombwa. Ntabwo ndi nabo ababyeyi babyara umwana ngo bamute, nyine kureba umwana wanjye. Ubu igihe gishize nibwo unyeretse ko niko ubwo urumva rwose. Reka rwose, umva, ntabwo uri bwinjiremo hano, si Mva nkubwiye rero, nakubahoka. Unyubaho? Nakubahoka. Ndabizi umusaza wawe Ubu nyuma twarabyaranye. y'uko ugiye, uzi ibyo wakoze, uzi n'icyatumye umugabo wawe agusohora muri uru rugo, urumva? Nanjye ibyo wankoreye urabizi. Ujya gutwara chéri wawe, nta soni ufite, umuntu w'umugore nkawe ukagenda ukantwarira umugabo. Ubwo rero Nje kureba umwana wanjye Samantha. Ntawe uhari. Kuko Okay, ntawe uhari, yagiye. Kuko ntabwo ushoboye kuba wamurera ngo Ntawe umurere uhari, nk'uwabyeyi. yagiye. Nkeneye kureba Sibyo? umwana Kandi wanjye. ntuzagaruke, umbabarire. Umva, Ntabwo niwe wagaruka. nkeneye kureba kandi ndamukeneye byihuse. Uzahamagara umugabo wawe muhure n'umwana wawe mubiganireho, apana hano. Kuko byari ngombwa. Umva, iyo yaba hari mba ninjiye. Umwana wanjye ariko ndamukeneye, uri kumva? Halo. Hano shaka. Yego. Yego mama Mute. Amakuru ni meza mama Mute. Ya gahunda. Ya gahunda yaciyemo, ahubwo si wowe yiteye. Reka da, yaciyemo. Yaciyemo. Yego ko baba. Mama Mute, ntago wambwira. Yahaha, kugira ngo gahunda yanjye bayisoje. Reka ubwo noneho ni njyewe usigaye. Ni wowe usigaye, ahubwo ugerageze upange. Ahubwo noneho urumva ko ibintu byaba bimaze kujya ku murongo noneho. Ibintu biri ku murongo, ariko nanone ya urabona ko uriya mukobwa wanjye akunda ibintu by'impano. Ibintu by'impano. Nizere ko umeze neza rero. Bimeze neza gusa sinzi ko nabikubwira mu ngo byumve, gusa mu kiganza cyawe. Kabisa. Umva nawe, sibyo, umutima wanjye uri gutera neza kubera wowe ndetse no kubyo bankoreye. Ya, ndabyumva rero, humura, tuzakwitaho, uzagenda umera neza, nta kibazo, ntugire ikibazo rwose, hariya wisanzure, nako nawe warabibonye. Sibyo? Gusa nyine ndagushimira ndetse nshimira n'Imana nyine ishobora kuba yaraduhaye. Nabonye wowe uterekesha igitugu. Oya mama Mute, ariko impamvu nawe urayizi. Impamvu Jya umutereta buke bukeya, ugende gake, ugende gake nyine, umugushe neza. Ikibazo se mama Mute ko ari cya kindi, njyewe rwose urabizi ntabwo nkunda kwinginga rwose, nta sinzi ko nabishobora. Oya, uzabishobora, utabishobora kandi nanjye ndahari. Wenda ubwo uzabimfashamo, wenda nta kibazo, ariko ubundi rwose urabizi pe, njyewe ibintu byo kwinginga ntabwo ari ibintu byanjye. Oya, ntabwo cya Wabo biriya wankoreye, gusa muri njyewe sinzi ko nshobora kuba nabyitora kugira ngo nibura ubyumve neza pe. Kwitora se nacyo buriya igihe kizagera, icyo uzanyitora cyo ntabwo kizabura, tuzareba, nta kibazo. Gusa nyine tu icyo cyari cyaba ari cyo cyose nzakigufashamo. Nanyuze ku mpande no ku mpande. Really? Ntagishije inama umutima. Nta kibazo, tuzakireba pe, nta kibazo. Wowe banza umere neza, ushyire neza. Ndashyira umutima hamwe. Cyakemutse rwose, ibintu byagiye mu buryo. Siwumva se noneho ko ngiye kurimira? Njyajyajyajya, uretse ko nanone nubwo mbikira ibanga utaribikirana, ariko muguha. Yego se. Yewe, nari kuvuga ko ntaho umwaye si umuhungu mwiza. Ariko mama Mute, nawe urasetsa koko. Oya rwose, humura, ntugire ikibazo. Wabonye ukuntu umukobwa wanjye ari cyose aba. Ay, umukobwa wawe ni mwiza. Cyane, yewe ntabwo intambara ntarwanya. Ariko nubwo wabanje kuntuburira. Nzakikubwira icyo uzabikora, nta kibazo. Nta kibazo, tuzakigufashamo ngendeye ndetse no ku byo wankoreye. Uri umuntu mwiza, reka mba nkwereka n'Imana. Ibyo ni abantu bose babikora. Gusa nyine harimo ababikora, ariko ntabwo bakurusha. Okay, nta kibazo. Bukeye arashyira akemera. Noneho papa Mutesi hanyizera kubi. Nibyo byiza. Naho ubundi rwose shyira umutima hamwe noneho. Ubu ngubu nari mvuye no mu kazi rwose, nari ndi hafi y'iwawe, ariko ntacyo ubwo ngubwo reka noneho mbipange nzaze mu rugo. Ye, nzaze mu rugo rwose. Vuba aha ngaha rwose, kanze ntegura akagifuti nzaze kumureba. Oya rwose, ujye uzaho uzana utuntu tw'impano, adukunda ko. Nanjye rwose aho ngaho ndi tayari, kandi ahubwo urakoze cyane. Ngaho rero reka nkureke, gahunda niyo. Gahunda niyo rwose. Bidatinze rwose, ejo nimugoroba nzaza kumureba. Yes, sir. Halo. Sawa. Siko turi muri ya misi yose twari tubagize aho. Bite se?